Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Benezeri, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riri muri Abaroma 15 umurongo wa 19. Aravuga ngo yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'Umwuka wera. Ibyo byatumye nsohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera muri Iluriko. Amen. Yampaye amagambo. Reka dusenge tubwire Umwuka wera w'Imana. Turacyakoresha Umwuka wera w'Imana. Izi mbaraga z'Umwuka wera w'Imana zitwuzuzemo amagambo akwiriye yo kuvuga uyu munsi, zitwuzuzemo amagambo aboneye yo gusubiza uyu munsi, gusubiza abatubaza, gusubiza abantu, kuganira n'abantu. Hari ibintu bivugwa n'ibitavugwa burya. Umwuka wera w'ubwenge acagure by'amagambo yacu, ibyo twavuze kandi bidakwiriye amaraso Yesu abihanagure, tubabarirwe, ngo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye. Nukuri imirimo y'Imana, imirimo y'Umwuka wera uyu munsi irushaho kugumya kugaragarira mubera muri twe. Imbaraga z'Umwuka wera n'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza bikore tubibone. Izi mbaraga z'Umwuka wera zirushaho kugenda zigaragara, zirushaho kutwuzura, zirushaho gukorana natwe zidukoreremo. Haleluya. Kuri uyu munsi ibitangaza by'Imana bikoreke hagati muri twe mu buzima bwacu. Imbaraga z'Umwuka wera ziganze, ziduhindure, tureke ibyaha, ziduhindure duhagarare duhamye Imana, ziduhindure tuvuge imirimo y'Imana iyo twiboneye, ziduhindure tuba abakristo bazima banezeza Imana, bakunda Imana, bubahisha Imana. Ibyo byatumye nsohoza ubutumwa bwiza. Kubwiza imbaraga n'imirimo n'ibitangaza n'amagambo yo kuvuga kwire n'imbaraga z'Umwuka wera bitume dukora icyo Imana yaturemeye. Haleluya. Uyu nguyu byatumye asohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Niki Imana yari yaramuremeye gusohoza ubutumwa bwa Kristo. Avuze aho yahereye i Yerusalemu kugeza Iluriko. Nibi nibyo we yakoze. Natwe araho Imana idutegeka. Hari igihugu Imana igusaba guhagarara mukagira icyo ukoze. Hari ahantu utuye, hari mu muryango urimo aho wavutse naho washatse, Imana igusaba kugira icyo ukoze, ukasohoza umurimo, ukagira icyo uhakoreye bitewe n'icyo Imana iguhamagarira. Reka dusenge tubwire Imana ngo Mana, natwe tubashishe, izi mbaraga z'Umwuka wera zitubashishe gukora icyo Imana yaturemeye. Aho ibyo tugomba gusohoza tubisohoze, ibyo tugomba gukora tubikore, ibyo tugomba kurangiza tubirangize, tugifite imbaraga, tugifite uburyo, tugifite igihe, kuko igihe kirahita cyihuta. Haleluya, haleluya. Umwami ashimwe, umwami ahabwe icyubahiro, umwami yubahwe. Reka dusenge Imana. Mana y'ubutware, Mana nziza idukunda yaduhaye Yesu, Mana y'ubushobozi, Mana idahinduka, Imana umubyeyi. Uri umubyeyi mwiza Mana, uri umubyeyi wumva bagutakira, uri umubyeyi wumva amajwi yacu muri iki gitondo, mu gusenga mu gitondo. Ijwi ryacu rikugereho muri kugusenga kwa mu gitondo. Nusingizwe Yesu, nusingizwe. Wowe twahawe nushyirwe hejuru, ni wubahwe Yesu. Uri mwiza, uri mwiza Yesu, urakwiriye. Mwuka wera ni wubahwe, wowe mufasha twahawe. Uri mwiza, uri mwiza, urakwiriye. Uri mwiza, uri kumwe natwe. Uri mwiza, ni wowe utubyukije, ni wowe udusubije mu buzima. Uravuga ngo nitubeho tubayeho, uravuga ngo nibyemere biremeye, turakandagiye biremeye, turahagaze biremeye, turavuze biremeye, umuntu ubashije gukinguka, turahumetse biremeye. Nuhimbazwe, ni wubahwe. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu natwuhagire, niyuhagire mu buzima bwacu, niyuhagire mu mibereho yacu, niyuhagire ubu nonaha iki gitondo. Twozwe mu mitima yacu, twozwe mu buzima bwacu, twozwe mu mwuka no mu mubiri, twozwe buri rugingo bwacu, umwuka mu mubiri wacu, amazina yacu yozwe. Buri cyaha cyose n'icyandiko cyari kitwanditseho cyose gihanagurwe mu izina rya Yesu Kristo. Imbabazi zawe zitwuzure, imbabazi zawe z'amatayi n'amazina
yacu imbabazi zo tumatane natwe uyu munsi uganze kubw'amaraso yawe Yesu tube bashya dutunganywe. Urakoze mwami, iri jambo turisengeyemo mwami, wari waratanze amagambo n'imirimo n'ibitangaza ubihereza umwana wawe kugira ngo abikoreshe aho yanyuraga hose. Pawulo yarabikoreshaga kuko wari warabimuhaye. Natwe turasenze ngo uyu munsi uduha amagambo, imyaka yacu yo kubaho uduha amagambo akwiriye yo kuvuga amazima, uduha amagambo y'ubwenge, uduha amagambo atunganye, uduha amagambo arimo ibyo ushaka ko dusohoza. Imirimo yawe mwami, ya maboko yawe, imirimo yawe ikoreke hafi na kure mu izina rya Yesu. Umwuka wera usohoza imirimo y'Imana, gumya ukore imbaraga n'ibimenyetso. Reka twongere tubone ibimenyetso byawe, hari ibimenyetso byiza. Reka twongere tubone imbaraga zawe, reka twigeze kukubona, reka n'ubundi tukubone, hari naho dukeneye ko tukubona. Reka wongere ugaragaza imbaraga zawe muri twe, mu miryango yacu, imbaraga zawe za zindi zivugira, za zindi zikora bimwe abantu bananiwe bazi ko bitanashoboka, wowe urabishoboye. Ibikomeye n'ibyoroheje urabishoboye. Reka imbaraga zawe zongere n'ibimenyetso n'ibitangaza byawe bikoreke hagati muri twe mwami, bikoreke kuri uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi. Udukorere iby'imbaraga mwami, udukorere iby'imbaraga kuri buri saha y'uyu munsi. Bitangaza byawe bikoreke kuri buri saha y'uyu munsi. Imbaraga z'umwuka wera ziseruke uyu munsi mwami. Izi mbaraga z'umwuka wera zitwuzure, twuzuza umwuka wawe wera mwami, twuzuza umwuka w'ubuntu, twuzuza umwuka w'umunezero, twuzuza umwuka w'amahoro, twuzuza umwuka unesha, twuzuza umwuka utubashisha gukora ibyatunaniraga, twuzuza umwuka udushyiramo kukubaha ndetse no kutwumvira, gutinya icyaha. Twuzuza umwuka wawe wera. Haleluya Yesu, ndasenze kugira ngo umwuka wawe rumbashishe sohoza icyo Imana ishaka kuri iyi si, icyo yandemeye ngisohoze. Izi mbaraga zawe mwami zimfashe gusohoza mwami iby'umurimo wawe, icyo wandemeye muri rivuga butumwa ngisohoze, icyo mwami ushaka ngisohoze mwami. Dufashe gukora no gusohoza icyo waturemeye kuri iyi si, tubikore. Haleluya. Wari wararemye Mose kugira ngo afashe Abisirayeli kuva muri Egiputa. Yesu waramuduhaye kugira ngo aducungure. Ibyo byose byagiye bisohozwa. Wari wararemye Samusoni kugira ngo ajye arwanirira Abisirayeli, abafasha batabare mu gihe Abafilisitiya bari babamereye nabi. Natwe mwami hari icyo waturemeye tugomba gusohoza kuri iyi si. Turasenze iki gitondo ngo abantu tuhumuke, tumenye icyo Imana yatuzaniye kuri iyi si, tugikore, tugifite imbaraga, tugifite uburyo. Umwuka wera udukingura amaso, umwuka wera uduhuze na situwasiyo zituma dusohoza icyo Imana idushakira kuko icyo yaturemeye mu izina rya Yesu. Haleluya. Mwuka wera w'Imana ugumye uduhishurira imbaraga zawe, zigumye zikorane natwe, imbaraga zawe zidukoreremo, imbaraga zawe zitwuzura, imbaraga zawe zihindura, imbaraga zawe zidufashe mu rugendo rwacu, muri buri rugendo rw'ubuzima, mu rugendo rw'agakiza. Urakoze mwuka wera w'Imana, ukore ndetse n'ibyo tutasabye, ukore n'ibyo tutavuze, ubisohoresha umwete wawe. Urakoze mwuka wera w'Imana. Haleluya. Urakoze nyir'ubuntu, nyir'ububasha, nyir'ubushobozi ni wowe. Haleluya. Amen. Witeka abahire, umwuka wera w'Imana asohoze amagambo akwiye muri twe, twuzuzemo imirimo n'ibitangaza n'imbaraga n'ibimenyetso bigumye bikoreke kubw'umwuka wera, kandi biheshe Data wa twese icyubahiro, bitume n'abanyabyaha bakizwa. Amen. Ndakwibutsa niba uri mushya ntugende udakoze subscribe, kandi ntitwibagirwe no gusangiza n'abandi. Shalom.